Nuri Muhammad sallallahu. Sultani mwana wanjye, ibyo papa wavuga nibyo koko? Reka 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 mama, njyewe uru rukobwa rungana na bisi sinaruka. Ko iki gihugu cyabaye gitera? Umva rero daddy, ngiye kuri iyi ngingo, ngiye kwigendera kuri iyi ngingo, nta kintu navuga. Nimurangiza kuyiganira mumbwire ingaruka. Sate cara sike. Uyu muhungu wanjye ko mbona yahindutse, byagenze bite, papa Diya? Erega uyu muhungu wawe sinzi ikibazo yagize muri iyi minsi. None si ko mu kanya igihe nazaga nabonaga nta kibazo afite? Rega mwikirirwa mushakira ikibazo aho kitari. Ikibazo afite urakizi se, Tesi? Tesi, ni ikihe kibazo Sultani afite? Ikibazo ni njyewe, ahubwo icyaba cyiza ni uko nakitaye. Umva madamu, koko urabona uno mukobwa hari ikibazo ateje? Nta kibazo afite pe, umwana wo kwa dogiteri se nta kibazo na kimwe mubona. Uyu mukobwa Sultani yaramwanze, kandi urabona nawe yatubera umukazana mwiza. Cyane rwose. Umva, iki gihugu ntabwo tuzumvikana mu gihe kitarakunda Tesi. Ariko iyo umuntu adashaka kugukunda uramwihorera. Mva mwana we, ibyo uvuze nibyo, kuko niba Sultani atagukunda nta mpamvu yo guhatiriza. Njyewe ndumva mwamureka agakunda uwo ashaka. Ikibazo ni uko gishaka kunsebya. None se umukobwa bari gukundana uramuzi? Wahora n'iki madamu, ko arimo gukundana na ya nyirabuheri yo kwa Gakwandi? Yawe yawe, ntibishoboka muri bariya batindi bakagwa kandi batagira n'urwara rwo kwishima. Reka undorere madamu, ubu narumiwe, ndenda gushwanyika umutima. Aho ho nanjye nzarwana inkundura, ariko umuhungu wanjye ntazane uriya mukobwa wo kwa Gakwandi. Ngira ngo urabyumva ko na nyoko agushyigikiye ngo urongore abana bo mu bakire, kwa minisitiri cyangwa kwa dogiteri, ahandi hatari aho ngaho c'est fini. Iyo ngingo yose mwavuze mubifate ko nta kintu nagize numva. Ko mwana wa, numvishe ngo usigaye ukundana na wa mukobwa wo kwa Gakwandi, koko nibyo? Yego mami, ahubwo se ayo makuru ninde wayaguhaye? Reka njye ntabyo numva. Ni papa wawe ubimbwiye. None se mwana we, ubona ukwiranye n'uriya mukobwa wo kwa Gakwandi? Ariko se mami, ubundi icyo bita kuberana n'umuntu, ubundi muba mubona ari iki? Umuntu uberanye n'undi ni uwo baba bari mu cyiciro kimwe. Ubu koko ubona kwa Gakwandi turi mu cyiciro kimwe? Ariko numva mu rukundo nta by'ibyiciro bibamo rwose. Ako sha, uriya mukobwa yarakuroze ko ndeba usigaje kwahira ibyatsi? Ahubwo banza Tesi ari wowe yaroze. Kamama we, njyewe uburozi sinabuzi, sinzi n'uko busa. Ariko koko banza umuhungu wanjye baramuroze. Mwe muretse gatoya mbanze mvugane n'uyu muhungu. Suruta, ngwino, ngwino tubanze tuvugane. Ngwino, uzana akaboko, uzana akaboko. Barata Tesi, ugomba kuzakora uko ushoboye kose, ariko umuhungu wanjye ntazashake kwa Gakwandi. Biragoye ariko nzagerageza. Dore wacana ntumaze kunsebereza imbere ya nyoko na Tesi. Asyi, musebeje gute se kandi? Uvuga ngo barandoze, kubizi kwa dogiteri bararoga ko bavura. Hanyuma se niba uvuze ngo ndagusebeje nkubwira ko warozwe, nawe ngiye warunteye umutoma urimo uravuga ngo Gikundiro yarandoze. Basha, ubwo wigize ikinani ngiye kugukorera ikintu kizakubabaza kandi uzakicuza. Hanyuma ugiye gukora iki? Kumenyesha ko urakibona mu minsi itarenze 2. Vayo tugende tujye mu nzu, vayo dusubireyo sha. Yarasenye. Mada namuganirije. Sultan, iza telefone yampamagara, iyanjye nayibuze, yari yamuhamagaye. Bwira mama butize kuko iyanjye nta na bipi ikirimo. Umukinnyi yinyimye kandi nashakaga nimero za Gikundiro. Mada, niziyo yawe. Gira nyigutize, ngiye hariho makeya. Reka nze mpamagare nimero yanjye, kanze nyihamagarire hirya. Dore ngiyi cyashyize. Ndazibonye zitamvunnye nimero za Gikundiro. Ye baba we, ko harimo password, kandi nyigerageze ndebe. Wapi, yampaye. Ariko nungutse igitekerezo, ubu wajya kureba rwotsa amajyane na password yaba yize, njya mbona akunda kujyana na Sultani. Ahubwo nta kindi gitekerezo, reka nze nyihishe ko nshobora guca hariya bari bakayibona. Ahubwo nagiye. We rwotsa! Yaratapfa. Mfasha. Ngwino, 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 ngwino. Mfasha. Password ya Sultani ntabwo uyizi. Password ya Sultani? Na rimwe wigeze ubona ayikuramo? Hari umunsi umwe nigeze kubona ayikuramo, ariko sinzi niba atarahinduye. Waba ukibuka se sha ngo uyinkuriremo? Zara ndebe ko atayihinduye. Akira sha, akira. Byakunze se sha? Bose ndabona bikunze. Urakoze sha. Akira, aka ni agafanta kubera unkoreye umuti. Urakoze bose, ubundi ni wowe wanjye. Ngaho mpe neza. Jamani, telefone yanjye igiye ko nyisize hanze. Undi muntu winjiye hano ra? Nsubire hariya mbaze mama ko hafi yabigeze. Mami, hari telefone yanjye ukuye hariya ruguru? Reka reka, ntabwo nigeze mpaguruka hano. Reka zino nimero za Gikundo, ubwo se n'igikene ubu gifite telefone? 078 15. Noneho reka nze nsubire muri salo. Ese telefone yanjye ko nyisize hariya ruguru igiye he nonaha? Ongera urebe neza urayibona. Papa, na telefone yanjye wafashe? Telefone.